Yesu ashimwe cyane nshuti bavandimwe nongeye gushima Imana ku bw'uyu mwanya mwiza Imana yongeye kuduha. Izina ryanjye ni Patrick Kamanzi, kubw'ubuntu bw'Imana Imana yatugiriye neza kugira ngo twongere kuza imbere y'ibi bikoresho kugira ngo ubutumwa bw'Imana washe gutambuka wumve icyo umwuka abwira amatorero. Ndagushima Mana ishobora byose kuri uyu mwanya mwiza wongeye kuduha. Umwuka wera w'Imana wuzi imitima ya buri umwe wese, wuzi icyo umuntu wese akeneye uri imbere y'iki gikoresho, yaba telefoni, yaba kompyuta, yaba ijwi arimo kumva. Uzi umutima wa buri umwe wese, ndagusaba mu izina rya Yesu Kristo kugira ngo umugenderere, umukorere ibikomeye n'ibitangaza mu izina rya Yesu Kristo. Buri umwe wese abika ikamba rye kugira ngo umwami hatagira uri munyaga. Yihangane ageze imperuka, abika ikamba rye kugira ngo atagira uri munyaga mu izina rya Yesu Kristo. Urakoze Mana nziza, komeza ubane natwe muri byose kandi utuyobore muri byose mu izina rya Yesu, amen. Bavandimwe, uyu munsi ndatekereza ko tutari butinde cyane. Nk'uko mubizi, icyifuzo mporana imbere y'Imana ni uko mu bushobozi bwo gukora ubutumwa bugufi cyane binashobotse iminota 10, 15, 20. Iyo bigeze muri 30 mba numva bibaye byinshi, kuko isi ifite byinshi, abantu bafite byinshi barimo kwirukamo iburyo n'ibumoso, imirimo, umurimo w'Imana, ibindi bibazo by'isi bitandukanye. Abonye akantu kagufi biramworohera cyane kugakurikira vuba vuba, ubutumwa bugufi biramworohera kugukurikira vuba vuba. Niyo mpamvu njya nsaba Umwuka w'Imana kugira ngo mfashe ubutumwa bubashe kuba bugufi. Uyu munsi nk'uko wabonye titre iravuga ngo Kiliziya Gatolika ngo ibangamiwe cyane n'ivugabutumwa rikorerwa kuri YouTube. Akabazo kajemo kubera iki? Kuki Kiliziya cyangwa sandi madini yabangamiwe n'ubutumwa buvugwa kuri YouTube? Hamaze iminsi inkubiri yo gufunga amadini n'amatorero mu gihugu cy'u Rwanda, none nabonye n'i Burundi nabo babihagurukiye cyane. Imana nidushoboza turaza kubivugaho mu gihe kiri imbere. Babihagurukiye cyane, twarababwiye ko ibi ntago ari ibintu byo kurebera mu bintu by'ibihugu, ni ukubirebera muri politiki iri inyuma y'ibi bintu mu rwego rw'isi, muri wa mugambi w'umwanzi wo gushikiriza amadini yose Satani. Ibyo mubyumve neza, mujye mubireba gutyo. Ntimutuke guverinema, ntimutuke leta runaka ngo ba Satani yabagendere. Mubyumvire mu buryo bw'ubuhanuzi, nubyumvira mu buryo bw'ubuhanuzi bizaguha uburyo uzasobanukirwa uburyo kigomba gusengamo, uburyo kigomba gusengera igihugu cyawe, ugomba gusengera umurimo w'Imana mu gihugu cyawe, nubisobanukirwa muri ubwo buryo. Ariko nubirebera mu buryo bw'amaso y'umubiri, uzatuka za leta, uzimare, uzimanike ku biti, uzirukane mu bihugu. Nuko bizaba bimeze. Birebere mu buryo bwa politiki yugarije isi y'iminsi ya nyuma, uzasobanukirwa byinshi. None bavandimwe, nyuma y'ibyo bintu kwiruka inyuma y'amadini n'amatorero no gufunga n'ibike, ariko noneho birimo gusatira na za YouTube. Nibyo, ndemeranya rwose n'aba bavandimwe ko kuri YouTube asigaye yakorerwa ibintu byinshi bitandukanye. Ariko tuzirinde gufata abantu bose ukabakwita mu kigari kimwe ukabajyanira hamwe. N'aya madini n'amatorero yafunzwe n'ibiki, ndamye ndashidikanya ko hari abarenganye, atari umwe, atari icumi, atari ijana, bagende mu kigari cy'abandi, kandi ugasanga bakwiriye guhanwa. Si bo bahanwe, hahanwe wenda benshi barengana. Tujye tubivuga gutyo. N'ibi ngibi bya YouTube nabyo nuko bimeze. Mpora mbabwira cyangwa duhora tubabwira ko ibi tubiriho igihe gito, ni uguprofita uyu mwanya mwiza tukibifite kuvuga ubutumwa vuba vuba, kuko ejo bazabitwirukanaho. Iyo ibihugu biza kuba bifite control ku ma YouTube, gufunga amacano ya YouTube menshi yari kuba amaze gufungwa. Ariko turashima Imana ko YouTube ikigenga kuri iki kintu. Reka dukore vuba vuba bigishoboka, kuko ejo n'ejo bundi na YouTube ubwayo izatwirukana, kuko muri mission yabo ni ugutambutsa ubundi butumwa butari ubw'Imana. Niyo mpamvu bavandimwe, igihe nk'iki tugomba gukanura, tugafungura amaso. Ejo bundi nakiriye ubutumwa, umuvandimwe umwe
adusangiza ubutumwa ndatangara ndatangara yego burenzi harenzi iminsi ubwo iryo tangazo risotse ariko byarantangaje bon sinanabitangaye sinanubwo byantangaje cyane gusa nange nabirebeye mu buryo bw'ubuhanuzi reka duhugura nti muri ubwo buryo nubibona gutyo turakare tute ibyiringiro ushakisha uburyo birebere mu buryo bw'ubuhanuzi bizagufasha cyane amen ako kanya ubwo butumwa buje iryo tangazo rije ni cyangwa na makuru yaje nahise mbirebera mu buryo bw'ubuhanuzi ngiye kumva numva itangazo barimo we na makuru amakuru arimo gutambuka ngo uburyo ki ibintu byihagaze mu gihugu bagiye kuvuga bavuga bati mwumve nicyo ukuriye Rick Rwanda Interface Council dora tubabwira niyo nicyo niba nayita ikigo niba nayita ntagari umbrella ntagari umutaka tubibabwiye kenshi nuko wako ni ikigo cyangwa se ni nabyitareka tubyita ikigo gikuriye imitaka yose ihuriwemo n'amadini n'amatorero mu Rwanda RIC nivugana na government niyo mu yandi magambo government ishatse ikintu mu madini nibike ijya muri RIC kavugana nabo RIC kajya kuvugana na za umbrella ari imitaka ikavugana n'amadini n'amatorero bayoboye bahuriyemo noneho umukuru wayo ndakeka ko ari ukiri umukuru ko mu minsi ishize numvise nkaho yagiye mu muntu za mwiza bukuru niba ari byo niba atari byo sinabikurikiye neza cyane ariko niba ari byo urabitubwira niba atari byo no muri comment ushobora kubyandika ukabidusobanurira bavandimwe numva uwitwa Monseigneur Philippe Rukamba umushumba wa diocese ya Huye akaba n'umuyobozi w'ihuriro ry'impuzamiryango ry'amadini n'amatorero mu Rwanda avuga amagambo voilà na magambo mu yandi magambo umva nkaho ari uku kuduteguza abantu bavuga ubutumwa kuri YouTube mwese mumenye ko mugomba gukora vuba vuba uko biri kose namwe dosiye zanyu zirimo kwigwaho somewhere ahantu runaka ariko nasabaga inzego zibishinzwe mujye muziga nibyiza nibyo koko hano kuri YouTube asigaye akorerwa ibintu bibi byinshi nibyiza byinshi ibyiza muzajye mubishigikira ibibi inzego zibishinzwe zibikurikirana ibyo ni ibintu byoroshye ariko nihabaho ikintu kintuza cy'umuyaga kiza kigahita nibyiza nibibi ibyera nibyirabura byose kikajyana aho ngaho bishobora kuzateza akabazo mu magambo magufi byaba byiza gusesengura byaba byiza kurobanura byaba byiza gutoranya mukavuga nti uyu muntu ubutumwa arimo kuvuga ni ubutumwa bubi ni ubutumwa bwangiriza abaturage ni ubutumwa butari mu ijambo ry'Imana atari bwa bundi bw'ubutumwa bwiza isisigaye yanga kumva ibyo turabizi ko isi izarwanya ubutumwa bwiza iteka ryose nibi byose turimo kubona ntago ari amatorero samadini arimo gushakwa ni ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo mubyumve neza ibi murimo kumva mu Rwanda mu Burundi muri Ukraine muri mu Bwongereza muri arya nihe muri niba ari Togo ni Togo yandi numvise nawo harimo ibyo n'ibindi bizaza mu gihe kiri imbere ni ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo budashakwa naho ibindi byose ni inkuru ariko ukuri kuzuye ubutumwa bwa Yesu nibwo isi idashaka ni nabwo igomba kurwanya isi yivuye inyuma igomba kurwanya byanze bikunze ariko Imana ishimwe ko dufite isezerano ko ntabwo bizashoboka kugeza Yesu agarutse bazaburwanyira hano buhaguruke hano baburwanya ha buhagurukira ha baburwanya ha buhagurukira hariya nuko nguko bizakomeza kugenda noneho bavandimwe namwe murimo kuvuga ubutumwa rwose muvuga ubutumwa buzima mutavuga ubutumwa bwica abantu cyangwa se bwangiriza abantu muvuga ubutumwa buzana abantu kuri Yesu amina noneho bavandimwe numva iryo jambo reka ndishyireho hanyuma iryo tangazo nawe uryumve hanyuma turivugeho ibangamiwe n'abiyita abapasiteri bakajya kubwiriza ku mbuga nkoranyambaga bakavuga ibinyoma
abakurikira haba bwiriza ku mbuga nkoranyambaga bavuga ko babafasha ariko ngo bagira n'amahitamo kubo bagomba gukurikira RGB urwego rw'igihugu rw'iterambere ruravuga ko abazafatwa bakoreye ibyaha kuri izi mbuga nkoranyambaga amategeko byanga bikunze azubahirizwa kwigira isara tugeze inkuru ku buryo burambuye nagiye gusaba imana umugabo uti utari inzobe kuko sinakundaga inzobe kubera uburenganzira bwanje ntabwo abantu bakunda kimwe barigishiriza mu rusengero bitambuka mu buryo bw'imbona nk'ubone kuri YouTube abandi bakicana imbere ya kamera hariho hose bitambuka ku mbuga nkoranyambaga zirimo n'uru rwa YouTube na Facebook n'undi muyoboro abavuga ko bavuga ubutumwa bifashisha Nyiricyubahiro Musenyeri Philippe Rukamba umushumba wa Diocese Gatolika ya Butare akaba n'umuyobozi w'ihuriro ry'impuzamiryango y'amadini n'amatorero mu Rwanda avuga ko imyigishirize kuri izi mbuga ibangamye abisobanura mu mpamvu zigera muri eshatu bifite icyo bitubangamiraho cyane icya mbere n'abantu bakora ku buryo utamenya bakoramo icya kabiri usanga banavuga rimwe na rimwe n'ibintu bidahuje n'ukuri kuko baragenda bakigisha uko babonye bakavuga uko babonye cya gatatu rero harimo amakimbirane atagira ingano muri bo no kuvuga yuko hagati yabo kugutumuti kubabwira uti nimwumvikane ntibikunda bitandukanye nuko abakurikira ababwiriza ku mbuga nkoranyambaga batekereza kubera inyungu bakuramo bemeza ko bibafasha icyakora nabo bumvikana nk'abagira amahitamo kubo bakurikira yego mu bintu avuze mu byukuri reka tubisesengureho gato ariko mbere yo kubisesengura gato reka nsome ijambo ry'Imana turi muri Amosi 2:18 umurongo wa 11 kugeza kuri 13 ijambo ry'Imana yavuga ngo dore iminsi izaza niko Uwiteka Imana ivuga nzateza inzara mu gihugu ntizaba ari inzara y'ibyo kurya cyangwa inyota yo gushaka amazi ahubwo izaba ari yo kumva amagambo y'Uwiteka 12 ngo kandi bazazajarajara bava ku nyanja imwe bajya ku yindi bazava ikasikazi bajya iburasirazuba bazakubitwa ngo bajye iburasirazuba bazava ikasikazi bajye iburasirazuba bazakubita hirya no hino bashaka ijambo ry'Uwiteka be kuribona 13 uwo munsi inkumi nziza n'abasore bazicwa n'inyota iri ni ijambo umuhanuzi Amos yeretswe y'iminsi izabaho mu gihe runaka ku isi none twebwe dutuye isi uyu munsi ibi ni ibintu turimo kubona gusa byagiye bigira amafazi atandukanye mu gihe cya Yesu byabayeho nyuma ya Yesu byabayeho no muri iyi minsi turimo birimo kubaho mu buryo mu minsi ya vuba cyane ijambo ry'Imana ry'ukuri rizaba ari ikibazo gikomeye hazaba inzara mu rwego rw'isi nibyo ibi ngibi turimo kubona ibyo ndimo kubabwira ni urugamba ruriho cyangwa intambara iriho ni ukurwanya ikintu cyitwa ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo nibinashoboka mu gihe kiri imbere n'izi bibiliya nk'uko twabibabwiye bazazambura abantu bazitwike kugira ngo winjize bibiliya mu gihugu baguca umusoro uruta uwivatire wo kugura ivatire ugahita ubireka niyo politiki y'isi niko politiki y'isi imeze cyane cyane muri rwa rwego rw'impuzamadini ni ukugira ngo ubutumwa bw'Imana bw'ukuri bucike ibyo ni byo Amosi yabonye mu minsi y'imperuka ku butumwa bwiza buzaba ari ingume buzaba ari ikibazo gikomeye cyane ngwiza ari inzara atari inzara cyangwa inyota yo gushaka ibyo kurya cyangwa amazi izaba ari ugushaka ijambo ry'ukuri kugira ngo uzabone umuhanuzi ahanura by'ukuri bizaba bigoranye kugira ngo uzabone ubutumwa bw'Imana bugukangurira gushaka ubwami bw'ijuru buzaba ari ubutumwa bukome ari ingume mu buryo bukomeye cyane kugira ngo ubone umuvuga butumwa w'ukuri azakujyana mu ijuru bizaba ari ingume ku buryo benshi ari igihe bazagera aho babyifuze babishake babibure kubera iki kubera ko bizaba bitagishobotse abavuga ubutumwa bw'ukuri wenda bazaba batakiriho cyangwa bari mu mazu y'imbohe cyangwa barishwe cyangwa itorero ryarazamutse kuko itorero nirizamuka inkumi n'abasore
abakomeye naboroheje bazaba bafite akanosiyo ku ijambo ry'Imana bazajarajara iburyo ni bumoso bavuburasirazuba bagi burengerazuba bashaka ninde wababwira ijambo ry'ukuri bamubure kubera iki itorero rizaba ryazamuka ariko mbere y'uko itorero rizamuka n'iri jambo niko bimeze kandi iyo birebye niko kuri ubutumwa bwiza bw'ukuri busigaye ari ikibazo gikomeye ushobora kujya mu rusengero ku cyumweru cyangwa ku wa kabiri cyangwa ku wa gatanu ugashaka ikintu kizima wakuyemo ukakibura ukumva bari mu butumwa buhabanye n'ijambo ry'Imana ari ubutumwa bufata abantu bukabagira miri bukabakundisha isi mu buryo buteye ubwoba noneho bavandimwe ubu butumwa uyu mushumba wa Kiliziya Gatolika niba ari umushumba niba ari musenyeri wa Kiliziya Gatolika ndakeka ivuze umushumba ni umukuru simbizi musenyeri wa Kiliziya Gatolika yavuze reka tujyanalize muri aya magambo mu byo yavuze yavuze mu kintu gikomeye ngo abantu bavugira ubutumwa kuri YouTube ngo n'ukuri baratubangamiye cyane ntago tubabangamiye ahubwo ukuri ku ijambo ry'Imana niko kubangamiye abanyamadini kuko kukuri kuri mu kubatura imitima ya benshi benshi bagakizwa benshi bakava mu mihango y'amadini benshi bakava mu buyobe bw'amadini bakajya mu ijambo ry'ukuri ababatijwe nabi bakabatizwa neza abasenga ibishushanyo bakajya mu ijambo ry'Imana abakurikira imihango y'amadini n'amatorero bakayavamo bakinjira mu ijambo ry'ukuri icyo nicyo kintu kibanga miye abanyamadini mu buryo bukomeye cyane ngo nabantu bakora ku buryo utamenye uko bakora nibyo ntago twakora ngo abanyamadini basobanukirwe ibyo turimo gukora kandi tuyobowe n'umwuka w'Imana buri gihe cyose umwuka wera iya yoboye umurimo iya yoboye umuvuga butumwa biragoye cyane ko abanyamubiri biragoye cyane ko abanyamadini basobanukirwa ibintu kandi nta nubwo ari ngombwa ko babisobanukirwa kuko ugomba kubisobanukirwa n'umwuka w'Imana wa uri muri twebwe uwo ngo ni utuyobora ni agomba kutwohereza ni nawe agomba guhabwa raporo ni agomba kugenzura imikorere y'ubutumwa bwiza bw'ukuri bizahora ari amayobera iteka ryose ku banyamadini ubutumwa bwiza bizahora ari amayobera bavuga ngo icya kabiri yavuze ngo bavuga rimwe na rimwe ibintu bidahuje n'ukuri ngo baragenda bigisha uko babonye bakavuga uko babonye ibyo nibyo nigeze mu mashuri amwe ya teoloji nkuko nabiwabwiyeho rimwe baratubwiye ngo muri teoloji ngo hari isomo bakwigisha bati iyo uri ku gatuti urimo kuvuga ubutumwa kirazira kikaziririzwa kugenda ibumoso kugira uburyo ugomba gusigara hariya bakubwira n'isomo ribyigisha n'ibiki byose no kuvuga umwuka wera w'Imana akubwiye ati manu kugenda uhanurira uriya muntu ntago byemewe manu kugenda uvuga ubutumwa courageuse zinizi ntago byemewe muri teoloji ako nakantu gato gusa nari mbahaye kugira ngo mubashe gusobanukirwa ko ngo bavuga ibintu bidahuje n'ukuri ibidahuje n'ukuri nibihe ibihuje n'ukuri n'ukuri mu gihe cyose ijambo ry'umusaraba kubarimbuka byanze bikunze bibara amayobera akomeye cyane ijambo ry'umusaraba umuntu utari mu nzira y'Imana umuntu utari mu busabane n'umwuka w'Imana biba amayobera kuri we byanze bikunze noneho ngo bavuga uko biboneye n'ukuri si ukuvuga uko twiboneye ahubwo barusheho kubigenzura neza cyane uzasanga uko kuvuga uko biboneye ni ukubera imbaraga z'umwuka wera umwuka wera ntagashobora kuguhagarika ku gatuti gusa ngo ube kubera ko idini ryakubwiye gutyo kubera ko teoloji yakubwiye gutyo ngo usahagarare umwuka wera ari degembya umwuka wera ari degembya ashobora kukubwira manuka ari usanga uriya muntu ukabamusanga manuka ari ugende uhure n'uwo muntu muganire kandi urimo kwigisha ukabikora kandi ubutumwa bugatambuka neza ikindi cya gatatu ngo bagira amakimbirane atagira ingano batagira ingano ngo ku buryo kubabwira ngo nibumvikane ngo ntibikunda aka kantu ko reka ngatindeho gatoya amakimbirane duhere no mu Kiliziya Gatolika ubu hari amakimbirane atagira ingano narayababwiye harenza amezi makeya nk'abiri ubutumwa buri kuri channel ya Les Douze Ouvriers bavandimwe guhera kwa papa n'abakardino n'abamusenyeri batandukanye ni bombori mu buryo bukomeye cyane nuko gusa bafite amafaranga iyi nkuru igiye kuvugwa
barashoramo amafaranga inkuru ikicara ntibyamamara ntibimenyekana ariko indani birakomeye gusa nibibuza ko nubwo bazitira gute ubutumwa burasohoka ayo mabanga akajya hanze abashize amanga b'abapadiri n'abamusenyere bakabyamamaza isi yose ikabimenya nakaga gakomeye ntago ari mu barokore gusa ari amakimbirane aya makimbirane satani erega adashyizemo kutumvikana ntago yabakora arimo gukora akazi ke ni twebwe tugomba gucunguza tukamenya tugomba gusesengura tukavuga tuti ibi birakwiriye ibi ntago bikwiriye bavandimwe hari amakimbirane ateye ubwoba menshi cyane reka mbahe urundi rugero muri ayo madini bavuga ngo ubutumwa burababangamiye cyane umva nta hantu hari amakimbirane nkaho birakomeye mu kiliziya niba ari mu kiliziya muri Eglise Anglicane hari bombori bombori ikomeye cyane muri iyi minsi ndakeka ko mubibona muri za social media uko izo nkuru zicika zikabavamo zigasohoka hanze hari ukuntu bigenda gusa kandi bigacamo neza hari bombori bombori ikomeye iteye ubwoba nk'uko urimo kubibona ku mafoto aho ngaho hari intambara ikomeye hagati ya Archbishop bita Archbishop the Most Reverend Dr. Laurent Mbanda na Monseigneur wa Diocese ya Shira bita the Right Reverend Dr. Samuel M. Mugiraneza aba bari mu idini rimwe ry'Abangilikani ariko mu minsi ishize hari ibibazo bikomeye birimo ku buryo Archbishop Dr. Laurent Mbanda yandikiye uyu Monseigneur amusaba guhagarikwa iminsi 30 mu mirimo ye ahagarikwa iminsi 30 kubera ibibazo bitandukanye na RGB yabigiyemo ndetse n'izo nzandiko murimo kuzibonaho ngaho ntago ari inkuru z'ibihimbano izo letre niba atari za RGB RGB ni hagurutse ababishinzwe bajye gukurikirana izo nzandiko za fake ziri kuri social media ariko ndahamya ndashidikanya ko atari za fake ni z'ukuri aya makimbirane arakomeye leta yabyinjiyemo centrale hano niba ari kuri siege kuri edukota hano ntibavuga rumwe n'abarishyira ibibazo bikomeye ku buryo umwe baramubwiye bati mu minsi 30 uzabo hagaze iminsi niba ari 90 ubu hagaze kugira ngo abe wiperereza ibintu bitandukanye iburyo ni bumoso birebire undi nawe ni muto kuri Archbishop ni muto kuko umwe ngo ni the most sinzi bafite n'impeta zikomeye cyane zirenze urugero ngo Archbishop the Most Reverend uwo ni umukuru niwe bishop niwe Archbishop Mbanda the Most Reverend sinzi icyo batsabona ariko ni the most ni kintu cyo hejuru cyane hanyuma akaza the Right Reverend the Right Reverend murumva ayuma titre niyo arimo gukurikirana n'abarokore bagombaga kuyoborwa n'icyo Kristo yabahaye kuba umushumba kuba umuhanuzi kuba umuvugabutumwa kuba umwigisha nibyo Yesu yaduhamagari ariko aya matitre nayo amaze gukurikira kugira ngo wumve ko ukomeye mu barokore ugomba kuba Dr. Apotre Bishop Bishop Evangeliste Prophète ayo matitre ni y'abafarisayo ntago ari abana b'Imana nayo abafarisayo bavandimwe ni ibintu bikomeye cyane noneho bavandimwe bandikirana ibyo umwe ati urahagarikwa undi nawe arandika ati reka ntago mpagarara njyewe barakubeshye kubera impamvu izi n'izi RGB bibyinjiyemo isenya urwandiko rwa Archbishop mukuru rwa Archbishop mukuru irarusenya ati ibyo wakoze ntago tubyemere nka bya bindi byabaye muri zayo ndembo aba bishop barandika igitwaza arandika sinzi ukuntu byagenze RGB isenya ibyo aba bishop banditse nibyo bihoraho makimbirane iburyo ni bumoso mu madini n'amatorero ya madini bavandimwe ibyo ngibyo bibaho gutyo ariko cyaje kuvamo nuko biki mu makimbirane noneho kuvuga ngo abari ku ma YouTube bahora na makimbirane n'ibiki bose muvuge ko amadini n'amatorero muri mu makimbirane ateye ubwoba naho ibindi ku generaliza ntabwo ari byiza ni byiza cyane ko iyo habaye ikibazo nk'icyo murebe ikiza mugishigikire ikibi mugikureho ibyo ni by'ingenzi cyane turi mu bihe bikomeye bavandimwe turi muri
fazi ya nyuma ya resetage de l'église ibihe birindwi by'itorero muribuka icyo Yesu yahishuriye Yohana mu kirwa cya Patmo ubwo yandikaga inzandiko ku matorero arindwi Abefeso yandikira Abefeso yandikira Simuruna yandikira Perugamu sibyo yandikira Tuatira hanyuma yandikira Sarudi Philadelphia na Laodikia sibyo Laodikia niryo rya nyuma amatorero arindwi ayo matorero arindwi ni urugendo rw'itorero hano ku isi Imana ni ibidushoboza tuzabisubiramo tubibigishe neza cyane usobanukirwe ibi bintu kuko nigeze kubivugaho kera ariko Imana ni idushoboza simbi basezeranyije nibikunda tuzabikora nibidakunda nakundi imirimo ni myinshi cyane ariko usobanukirwe ibi bintu itorero igice cya kabiri n'igice cya gatatu reka duhere ku gice cya mbere cya kabiri cya gatatu tubone itorero umubiri wa Kristo ijambo ry'Imana nyuma mu gice cya kane ntabwo twongera kubona itorero kuzamuka kubera iki itorero ryazamutse ryavuye ku isi noneho nuza itorero rya Laodikia ni itorero rya nyuma rizaba kuri isi ni ukuvuga ko kwandikira ari amatorero ni urugendo rw'itorero hano ku isi kuva itorero ritangiye kugeza umunsi wa nyuma rivuye ku isi hari abavuga butumwa bamwe bajya babwira abantu ngo no ngo kwandikira itorero ryo muri Efeso cyangwa Simuruna cyangwa Perugamu ngo na amatorero bari barashinze hari ari n'abavuga ngo ba Timoteyo nabande ngo nibo bashinze amatorero muri ibyo bice nibo bandikiraga ibyo ni ibinyoma inifa ni inzandiko zo mu mwuka zimenyesha uburyo ki itorero rizaba rimeze itorero rya Efeso ni itorero rigaragaza igihe cy'itorero ryantuza ry'intumwa itorero ry'intumwa amen icyo ni ikintu tugomba kumenya no gusobanukirwa cyane ni itorero ry'intumwa ryabayeho mu mwaka za 30 kuzamuka kugeza mu myaka ijana sibyo hanyuma tuza kubona itorero rya Simuruna ryabaye mu myaka ijana kugeza mu myaka za 300 Simuruna ni itorero ritotezwa ryabaye mu myaka ya ijana kugera za 300 na Simuruna ni itorero ryavuye mu isezerano ryabayeho muri za 300 kugeza za 500 na itorero ry'i Perugamu ni itorero ryavuye mu isezerano ryabayeho muri za 300 kuzamuka kugera muri za 600 gutyo Tuatira ni itorero ry'umwijima ryabaye tubishobora kubara mu hagati ya za 500 n'igihumbi kimwe 500 muribuka ko icyo gihe niho habaho ikintu kitwa periode kibaho kitwa crise de l'église no kuvuga ko itorero ryahise rizimira ako icyo gihe iyo tuvuga itorero ni itorero umubiri wa Kristo ryahise rizimira ni nabwo katolika yafatiyeho icyo gihe hanyuma habaho kuvanga idini na leta ariyo katolika romane Amen. Itorero ry'Isarudi ni itorero ry'ububyutse rya reforme kongera kuvuka ku itorero igihe cyaba Martin Luther kuzamuka guhera muri za 1500 kuzamuka igihe 1520 aho ngaho kuzamuka igihe cyaba Martin Luther nicyo gihe bakoze mu buryo bukomeye cyane naho itorero rya Philadelphia ni itorero ry'ububyutse guhera mu kinye mu gihumbi kimwe 700 kuzamuka kugira mu gihumbi kimwe 800 aho ngaho niho nibyo nicyo biba bisobanura itorero ry'ububyutse riri mu rukundo rw'Imana ryubaha Imana kandi rizarindwa n'Imana ni naho Yesu yavuze ati rinda ikamba ryawe atagira uri kwambura dore ndaje vuba mu byahishuye Yohana ibice bitatu ku murongo wa 11 ngo ndaje vuba rinda ikamba ryawe atagira uri kwambura ni naryo torero ry'urugero Yesu azatwara bene iryo ngiryo ntago rizabura kumva ijwi ry'impanda reka da naho Laodikia ni kigero cy'itorero ryo mu minsi ya nyuma ari ryo torero turimo uyu munsi
kuburyo ryahere muri igihumbi kimwe magana inani kugeza uyu munsi kugeza ubwo Kristo azaza. Ni nayo mpamvu Yesu yavuze ngo dore mpagaze ku rugi ndakomanga. Iyi generation ni generation ishobora kubona kugaruka kwa Yesu. Ni nayo mpamvu iri torero ryaranzwe no gukunda ubutunzi bw'isi no gukunda impiya, rikavuga riti dore turatunze dufite byose, impiya nta kintu na kimwe tubuze, nyamara ari abatindi bwo kubabarirwa. Bavandimwe, turi mu bihe bikomeye. Imana nidushoboza tuzabibasobanura neza cyane, usobanukirwe ku rugamba ruhari, si urugamba rusanzwe, ni urwo guhiga ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo. Mana, ndagushima mu izina rya Yesu. Wowe utarakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe, subira mu isengesho uvuga uti Mwami Yesu, ndakwakiriye nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwanjye. Kuva uyu munsi unyandike mu gitabo cy'ubugingo, umbabarire ibyaha byanjye byose, ibyo nibuka n'ibyo ntibuka. Kuva uyu munsi mbaye umwana wawe, umbere Data mu izina rya Yesu. Amen. Yesu wa umugisha, ndabakunda mu izina rya Yesu. Amahoro ya Yesu n'ubuntu ubonerwa muri Kristo bubane nawe mu izina rya Yesu. Amen. Bye bye. Je vous bats.